Agafilime kacu k'uyu munsi tugatangirira ahangaha. Hari umugeni wari urimo kwirukanka, gusa arimo kurangaguzwa akajya areba inyuma ye, arangije akimara gukomanga hano yarahise yinjira. Akimara kwinjira urabona hano ahantu yinjiye hari harimo umwana w'umusore ukiri muto ariko bitari cyane, arangije yari arimo kwambara nawe mu bigaragara hari ibyo yari arimo kwitegura, hari aho yigendeye. Umukobwa cyangwa se uno mugeni akimara kwinjira yaramubwiye ati shh uceceke. Arangije nyuma yaho batweretse hari undi mugabo nanone wari ukomanze, arangije aramubaza ati hari umuntu ubonye wambaye ikanzu y'abageni umeze gutya na gutya winjiye hano cyangwa se waba uciye hano? Undi arambwira ati hoya, ati ntawe mbonye, kubera ko umukobwa yarambwiye ati hoya uceceke ntugire ikintu umubwira. Arangije ati ahubwo numvishije hari umuntu warimo kuzamuka hano ku ma esikariye yirukanka, ubwo wasanga agiye muri floor yo hejuru, kubera ko ino nzu bari barimo yari etaje. Arangije akimara kugenda wa mugabo azamutse, umusore yahise akingaho yihuta ati urinde urashaka iki mu nzu yanjye, kubera iki urimo gushakishwa? Ako kanya barakwereka umukobwa yari afite n'ibintu bimeze nk'inki bamukubise mu mugongo ndetse zinishushanyijeho. Arangije aramubwira ati uraje winjiye mu nzu yanjye sinzi uwo uriwe, ati none se ubundi ugiye he? Ati ngiye gusohoka ndabona bikubangamiye. Ati noneho mbere y'uko unasohoka basi banza wambare indi myenda. Umukobwa yarishimye cyane ahita amubwira ati mu bigaragara ahubwo uranshyigikiye. Ako kanya umusore yahise amubwira ati genda hariya muri kariya kumba ugende ujyemo ujye guhindura, numara guhindura hanyuma uze tuganire ku bikurikiyeho. Akimara kwinjira hano arangije aramubwira ati unyihanganire rwose, ariko nawe nubwo nsanze urimo kwambara, ati basi nawe ba wambara. Undi aramubwira ati rwose urasekeje cyane, ati reba ukuntu winjiye mu nzu ibintu byose bihise bihinduka mu minota mikeya. Undi aramubwira ati unyihanganire rwose, baraseka ubona ko nta mutima mubi. Arangije ahita amubwira ati ariko harya ubundi witwa nde? Umusore ati njyewe rero nitwa Jacques. Arangije bongera kutwereka hano wa mugabo yari yakomeje arazamuka, akigera hano yahuye n'umwe mu babyeyi cyangwa se umukecuru wakoragamo amasuku muri iyi nyubako. Aramaze ati se nta mukobwa wigeze umbonera wambaye agatimba? Ati hoya. Barakwereka noneho yaraje yinjira hano muri iyi nzu arakingura, kumbi ba Jacques bari bacitse bamajije kwigendera kare. Arangije bongera kutwereka hano Jacques ndetse na wa mukobwa cyangwa se wa mugeni barimo barirukanka ndetse bameze nk'abantu barimo baracika. Jacques yaciye kuri uno mubyeyi ukora amasuku hano aramusuhuza, uko ashutse cyangwa se amurangaje ari kumusuhuza, undi nawe yakoze mu ikanzu ya wa mukecuru akuramo urufunguzo rukingura imwe muri shambure z'ahangaha. Dore shambure bamaze kuyikingura ndetse banayigezemo. Arangije aramubwira ati nyizera. Umugeni nawe yarambwiye ati ndakwizera, ati kandi ndagushimira cyane yuko wanankijije ukaba urimo kumfasha pe. Ako kanya barakwereka wa mugabo yaragarutse aramubwira ati rero umukobwa ndamubuze, ariko mu bigaragara arimo hano. Uti nanjye ibyo simbizi urimo kumbwira. Ati basi ndakwinginze nuza kumubona urahita umwibwira, ni umuntu uvuga ibintu biterekeranye, umuntu ubona nyine bisa nkaho byacanze, numubona uze kumbwira basi. Umukecuru aravuga ati yego ndakubwira. Arangije akimara kwikiriza umugabo yaragiye. Bongera kutwereka Jacques ndetse na wa mugeni barimo hano bishimye barimo kuganira. Undi akamubwira ati ahubwo ngwino twiyibagize ibya uriya mugabo wawe wari urimo kukwirukankana, hanyuma uze twiganirire hano. Batangiye no kwikinira, batangira kwikinira bimwe by'abana nyine bihishanwa, bihisha mu kantu k'akazu yari yakoze hano akoresheje amashuka, ndetse batangira gukina birenze. Aramubwira ati nishimye cyane pe wankijije. Ariko bakomeza kwikinira ndetse batangira no gukora n'ibindi birenzeho. Barakwereka baraye hano mu gitondo, Jacques yabyutse ahereza wa mukobwa ka cyayi, arambwira ati ndagushimira pe wankijije uriya mugabo yari arimo kumpatiriza ngo mbane nawe, kandi ubuzima abayemo bukora ibintu bitari byiza byose ntabwo njyewe nshaka kububamo. Arangije Jacques aramubwira ati humura biriya byose biraza kugira iherezo. Barakwereka bakomeje kuganira ati ariko se wa Waretse tukajyana, tukijyanira iwacu, hanyuma tukagenda tukibanira ubundi buzima. Umukobwa yaravuze ati: "Hoya, ntago nahita nshaka ntarabanje gukemura biriya bintu byose, ntago ndabasha gutandukana n'uriya mugabo ngo ibintu byose mbishyire ku murongo." Jacques yaramusize arigendera. Akimara kwigendera, kubera ko umukobwa yaramuhakaniye, nawe barakwereka umukobwa yaje gushaka hano Jacques hahandi ho yari asanzwe aba, asangamo wa mukecuru. Wa mukecuru aramubwira ati: "Oya, Jacques yagiye ubu ngubu rwose, nta n'iminota mikeya ishize cyangwa se myinshi ishize Jacques amajije kuva hano agiye." Umukobwa yasohotse yirukanka, akigera hano hanze dore ibyamubayeho: yahise akubitana na rwa rugabo rumaze iminsi rumushaka. Arangije ruramubwira ati: "Aha noneho uranyizaniye, nari mbizi neza rega yuko bizarangira ugarutse." Ati: "Ubuse nkufashe nirutse?" Ati: "Ahubwo ngwino hano mbare iminota 2 yonyine wageze muri ino modoka." Yahise amushyira no mu modoka atazi na nyirayo, kwa kundi amamodoka y'amavatiri aparika ku muhanda ategereje abagenzi bari VIP. Arangije ahita amubwira ati: "Shoferi, atsa imodoka ugende." Akimara kuvuga ngo shoferi atsa imodoka ugende, umushoferi yahise amubwira ati: "Hoya erega, iyi modoka nta hantu iri bujye." Ati: "Kubera yuko ibi byawe byarangiye." Arangije ahita akuramo n'amarinete ndetse mu kiryo kenshi. Arangije umugabo amubonye yahise avuga ati: "Ntabwo bishoboka." Ati: "N'ubundi ndakubonye ndakumenya, ni we wari urimo guhisha uno mukobwa." Ati: "Nako umugore wanjye guherana mbere hose." Ati: "Ubu ngubu se nabwo uracyashaka kumurwanirira ra?" Undi aramubwira ati: "Yego." Ati: "Ndamurwanirira." Ati: "Rega kubera yuko wowe ntago nzi." Ati: "Ngende umupolisi." Ati: "Kandi nshinzwe kugenza ibyaha ndetse no gushaka abandi banyabyaha nkawe." Umugabo yahise yikanga, arangije araseka cyane, aravuga ati: "Hoya, ibyo bintu urimo kuvuga urimo urikina." Ati: "Burya bwose se uri umupolisi?" Undi aramubwira ati: "Yego." Ati: "Ndi umupolisi rwose, nshinzwe gushaka abanyabyaha nkawe, hanyuma bagakatirwa urukwiye ndetse bagahanwa by'intangarugero. Mwiha guhohotera abo mwashakanye cyangwa se abo mwenda kubana nabo, mwitwaje yuko ngo mubakunda, kandi wenda bo batari mu murongo nk'uwo mushaka kubashyiramo." Ako kanya umugabo yarebye hano ngo arebe imbunda, arangije arayibura. Amaze kuyibura areba umugore we ati: "Se imbunda yanjye igiye he?" Ati: "None se urimo gushaka iyi mbunda yawe yo usanzwe ukoresha urimo no gukora n'ibindi byaha?" Ati: "Ubu ngubu aka kanya ndayifite." Ati: "Kandi ibyawe byarangiye." Ati: "Dore na polisi iraje kugira ngo igutware ujye kubazwa ibyo wakoze byose." Umugabo yagizemo n'ubwoba koko, polisi yaraje ihita imufata ndetse bamujyana kugira ngo ajye kubazwa impamvu ahohotera umuntu yitwaje ngo ni uko amukunda cyangwa se ngo benda kubana. Barakwereka hano umukobwa yahise ahaguruka asanga wa musore Jacques hano imbere, arangije aramubwira ati: "Rwose wakoze cyane." Ati: "Ese burya bwose uri n'umupolisi?" Ati: "Rwose urakoze cyane." Undi aramubwira ati: "Yego, byari biri mu nshingano zanjye kukurinda." Ati: "Kubera yuko uriya mugabo n'ubundi twari turimo kumugendaho kugira ngo turebe imikorere ye yose, kuko twari twarangije kumukeka ndetse no kumukemanga ibyo yari arimo gukora." Barishimye cyane hano baraseka, birangije aramubwira ati: "Ariko bya nyabyo byo njyewe nagukunze." Undi aramubwira ati: "Nanjye nagukunze." Jacques nuko yafatiyeho, ubu ngubu noneho urukundo ruragurumana. Nuko agafilime kacu karangiye. Mukomeze mukore subscribe, like, share na comment kugira ngo tujye dukomeza kubana no muri video zacu z'ubutaha. Turabakunda cyane.